I'm so happy. Nongeye kubasuhuza abakunzi mwese bamuyango yaba bamurikira ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, Instagram, WhatsApp, Snapchat, mbese ahantu aho ariho hose umurikira, nongeye kugusuhuza. Ndi hano kugira ngo mfate uno mwanya ukomeye cyane kugira ngo nshimire umuntu wese uwo ari we wese wanyandikiye ahantu ariho hose, ariko simbashe kumusubiza. Ni ibintu binkomereye kubera ko mfite mesaje nyinshi, mfite ubutumwa bw'abantu bagiye batandukanye bwinshi, bamwe nagerageje kubasubiza ariko kugeza magingo aya hari abantu ntarabasha gusubiza. Mwarakoze, mwanyeretse ko munkunze, mwanyifurije ibyiza, ni ukuri, ni by'agaciro. Propose yanjye rero mwarayibonye, yabaye ku itariki 28 z'ukwezi kwa kabiri 2021. Ni itariki ifite igisobanuro kinini cyane cyane mu buzima bwanjye naive, kubera ko ni itariki bwa mbere tujya kubonana amaso ku maso, twahuye namubonye cyangwa se we akambona. So ino video rero impamvu ndi kuyifata ni ukugira ngo wa muntu ntabashije gusubiza, kuko abantu mwagiye munyandikira ni ukuri muri benshi pe, muri benshi. Byibuza iyi video ize kubereka igisobanuro cy'uburyo ki byanshimishije. Ntabwo nza gutinda, ndashaka gushimira by'umwihariko inshuti zanjye, gushimira umuryango, gushimira abantu cyane cyane batanzi. Biba bigoye kugira ngo umuntu utakuzi, utazi uko ubayeho, utazi uko uteye, ujye kubona ubone yishimiye ibintu byawe. Ni ukuri abantu batanze ndabashimiye cyane mbikuye ku mutima, abantu bari hanze y'igihugu, abantu bagenzi banjye tubana muri no industry navuga ya showbiz, cyane cyane ndabashimiye abantu bagiye batandukanye, abanyamakuru. Ni ukuri nubwo kuri uriya munsi ntigeze mbabona, ariko mwatweretse ko mwaba muhari cyangwa se mwaba mudahari, still hari support mugomba kuduhereza, kubera ko ntibyababujije n'ubundi gutangaza inkuru mwari kuba mwatangaje yaba muhari. So ndabashimye ko mutigeze mucika intege. Ino video kandi ndagira mushimire uwo nakita ko ari fiance wanjye Yves. Ntabwo abizi ko ndi gufata iyi video, ariko nayibona nawe azumve ko mushimiye kandi mbikuye ku mutima. Yves rero ni umuntu twari tumaranye imyaka irenga ibiri dukundana irenga. I go come back to you, cause it's just for you, baby, I'm going away. Ndamushimira ko atigeze acika intege, ndamushimira ko ari umuntu wamfashije. Hari byinshi umuntu akora, hari amakosa umuntu agenda akora, ariko ibyo byose yarabyirengagije, amitamo yifuza ko nazamubera umufasha. Ndamushimiye cyane. Mushimiye ko yampaye ibyishimo birenze kuri uriya munsi, kubera ko nabonye ibintu mu buzima bwanjye ntigeze mukekera ko yakora. Ku muntu w'umuhungu biba bigoye kugira ngo utegure ibintu nka biriya byose. Njyewe n'ubu ngubu ntabwo mfite ikintu nabivugaho kuko birarenze. Nubwo wenda ushobora kubona ukabona nasaga neza, nari nambaye neza, ariko nta kintu nari mbizi kuko ni ukuri. Yampaye ibyishimo bidasanzwe cyane kuri uriya munsi, yamesheje ishema. So abandi bantu rero ngira ngo nshimire ni umuryango wanjye. Umuryango wanjye nabo ntabwo bari babizi, cyangwa se bari banabizi ntibabimbwira, ntabwo nta makuru mbifiteho, ariko bikirangira banyeretse urukundo, bangaragarije ko banyishimiye. Mama wanjye ndamushimira by'umwihariko ko we
numuntu buri munsi uko byagenda kose ama motivation y'ubuzima ama motivation y'urukundo nta numuntu wabonye even ntagira ikintu kibi yamubona ahubwo amubona ibyiza ibyo bintu biranshimisha kandi kuko byaba bibabaje kugira ngo mwerekane mu rugo niba mukunde cyangwa niba mwishimire ariko ni umuntu bakunda kubera nawe imico myiza mbona afite so ndabashimira cyane umuryango wanjye cyane ariko Imana ibambere umugisha aho bari hose ndashimira inshuti zanjye yaba bankunda cyangwa se n'abatankunda bose ndabashimira kuko njyewe burya kugira ngo njajinge umuntu ngendera ku cyo yanyeretse abashuti banjye bose abo nzi mfite ni ukuri mwaranyandikiye ndabashimira mwangaragarije urukundo ndabashimira cyane bikomeye ndashimira umuryango wa Yves namwe mwaramfashije uko mwari mushoboye mwangaragarije urukundo uko mwari mushoboye namwe ndabashimira cyane so soza hari ibintu byinshi wenda byakurikiye proposal bamwe bakavuga ikanzu nayo nambaye igaragaza inda abandi bakavuga proposal nasaga nk'umuntu yizi nabikomojeho mbere nta gitekerezo nari nyifiteho kuko mu minsi izaza ku itariki 19 nibwo hari anniversaire yanjye Yves yari yansabye ko tugomba gufata amafoto noneho akaba ariyo nzifashisha nkoresha nyine kuri anniversaire yanjye ko yateganyaga ko wenda ashobora kutazaba hari cyangwa se tukaba dufite izindi mpamvu zitatuma dufata ayo mafoto so rero yarambwiye witunganye njye nk'ibisanzwe iyo numvishe ifoto making ashobora ko nsa neza nanjye naratunguwe kuko abantu twahuye muri ino minsi ibiri ishize mwagiye mubona ko nta nubwo nambaraga impeta kubera ko ntabwo yamwiraga nyine yari nini cyane yaba mbizi wenda kari kuzaza ari akantu kari tayiti kuri njyewe kamwiriye ariko badusabye ko byabaye ngombwa ko tukagabanya kakamwira ubu noneho karamwira so rero bya popozo ntabwo nari mbizi hanyuma iby'ikanzu yanjye n'inda nta bintu byinshi nabivugaho cyo nzi umwana ni umugisha nk'uko ibindi byose tubigaragaza nta kintu ndaza ngo mwishe itangazamakuru ntacyo ibindi nabyo imana nibishaka cyangwa se igihe cyabyo nikigera tuzabibatangariza kuko ubuzima bwacu ntago ari ikintu duhisha murabibona yaba urukundo rwacu biba biri aho yaba uko tubayeho byose biba biri aho so mu magambo make soza imana intera umugisha umuntu wese watwishimiye ariko n'abandi namwe mutatwandikiye turabizi ko hari ukuntu ushobora kubona abantu ukabakunda ukanabasengera ariko ntubandikire namwe ndabashimiye abantu namwe mutatwishimira muri abantu muba mufite amahitamo yanyu namwe ndabashimiye kuko namwe muri abantu kame muri mu bantu ugomba gushimira so imana ikomeze ibahereze umugisha ibahe guhaha mu ronke mu byo mukora byose mu kazi kanyu ka buri munsi abafite ibibazo imana iborohereze bagirire neza turacyari kumwe kuko ibintu bizajya bigenda nk'uko mwadusengeye mukomeze mudusengere kugeza ku munsi wa nyuma tuzaba tuvuga ngo tubaye umugabo n'umugore byemewe n'amategeko kandi byemewe n'imana so ndabashimiye mukomeze mugire ibihe byiza aho muri hose Fire, but yeah, I could come back to you, you. 'Cause it's all for you, baby. I'm going away.